Bakunzi baturanya kamera karengana wacu TV munyemerere mbasuhuze mbifurize amahoro y'Imana. Twanze cishwa ha nkuko Karasira amaze kubiririmba, kandi Imana ikomeze mufashe uburoko arimo, azabo azabuvemo amahoro, nawe azabone ubutabera yaharaniye hamwe n'izindi mfungwa zose. Twandikishwa ngaha rero, kandi turizera ko bidatinze abanyarwanda bagomba kubohorwa burundu bakabohorwa meya yamaze abantu. Ariko mbere na mbere, niba utari ari ubwa mbere, ukande subscribe ikandwaho rimwe gusa, ubundi iki kiganiro ukande ho like ugisharinge. Meya yamaze abantu, kandi nawe yaranyuze mu nzira ndende itingitingi. Ibi ni mu makuru arambuye mu buryo bucukumbuye. Icyitwa Ambarigo ndaza kukigarukaho, benshi bari mu rujijo bati ntago wasobanuye neza. Nababwiye ko itari hari ibihugu byagumye kubyanga, ndetse bikaza bikaba mu masaha make atari na menshi bishobora guhindura isura kare agatsi ku FPR Inkotanyi. Ibyo kifuriza igihugu cy'abandi kateye bikaba bishobora kugasohoraho nkuko byatangiye, kandi muziko n'uri igihugu cy'u Rwanda gifite ambarigo. Ubwo rero hari benshi batarayi bumvisha ikiganiro naraye ntanze cyangwa se bacyumvisha ukundi, ariko ndaza kubisobanura mu buryo buburambuye. Hanyuma mbabwire ko FPR yongeye kubise igihweriye mu Bwongereza, bimaze kugaragara ryashaka ritavuga rumwe na kare agatsiko aho bukera za mpunzi ntago zirajya mu Rwanda kuko kamaze gutsindwa. Ese FPR iragenda bite kureba hose yatangatanzwe? Babwire nti ufite amatwi niyumve, kandi
uwumva nagire akuremo ake karenge. Abandi bati biratinze. Ibyo ni ibiki? Nuko abantu benshi umunsi bagumye gutebutsa nyamara igihe cyageze buri wese ndagaruka mu cyitwa intara y'amajyepfo haranurwa.